Yesirika ngushimira na guikaze wakulichira musiku ni gawana za DCTV Rwanda. Mge muzi tegura zikana kujeza makura tanu kanye mida gado mjugu chuku Rwanda zika kujeza o Breaking News. Ndete zika kujeza wana matopu stories zaji ya tanu kanye topu lunaka bitewe ni chindu naka totu kwa isemo kuru yumusi. Benshi mugenda mukunda bagiye batandukanye ku bw'ibyo bakora by'umwihariko ndibanda ku bakora umwuga w'itangazamakuru cyane cyane ariko abakora bibanda kuri audio abatagaragara mu mashusho akenshi na kenshi namwe mu bantu mukunda cyane namwe mu bantu navuga ngo babatwaye imitima cyane cyane biba biguye cyane kuba ushobora kuba warara utumvise ijwi ry'umuntu bitewe n'uburyo ki umukunda bitewe n'uburyo ki avuga makuru bitewe n'uburyo ki ategura ibiganiro bye byegeranya akora n'ufasha agenda aha abantu hiryo ni ubusa bikagutera ikibazo cyane kuba uhora wumva umuntu ariko utamubona bigoranye kumubona kuri uyu munsi twabateguriye batanu mu bakora imyidagaduro by'umwihariko bakora ibijyanye n'itangazamakuru mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se batangariza abantu makuru bageza abantu makuru bageza abantu ibyegeranyo bagezana ibyo bitandukanye ariko bihisha na byita kwihisha abo bakorera bigorana cyane kuba wabona ishusho y'uwo muntu ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se ngo ubone ishusho y'uwo muntu muri iyo video arema kugukorera imwe cyangwa se igindi bamwe muri bo na banyamakuru b'umwuga hafi ya bose ugomba kugana abanyamakuru b'umwuga bakora umwuga w'itangazamakuru mu buryo bwa kinyamwuga by'umwihariko bitewe n'igisatu umuntu agiherereye mukora imyidagaduro ayikora neza cyane utegura ibyegeranya akabigezaho n'abantu abagezaho neza cyane muri abo bantu batawuna guteguriye munyemerere mehere imbere kuri uyu bose ndahera ku muntu wa mbere manura hasi ndahera ku wa mbere muri batanu ngeza si ku wa gatanu reka mere ku musore witwa Ismael Mwanafunzi biragorana cyane ko benshi muri bari kunkurikira umuntu yararatumvishe ijwi rya Ismael Mwanafunzi biragorana cyane ko utakumva ibyegeranyo bya Ismael Mwanafunzi gusa biranakugoye cyane kuba wabona ishusho ya Ismael Mwanafunzi benshi cyane bagiye bifuza kuba bahuza amaso n'uyu musore Ismael Mwanafunzi ariko byaragoranye cyane kuba wabona uyu musore Ismael Mwanafunzi na kiganiro na kimwe yageze akorana yabana YouTube cyangwa se televiziyo runaka avuga ku mpano cyangwa se kumwuga akora by'umwihariko wo kwegeranya ibyegeranyo akabigeza kuba mukurikira mu buryo bw'amajwi by'umwihariko ngo umuntu abe yaboneramo ishusho ye si nkaba andi bagenda babikora rya no hino majantije deho yafashe umwanya wo gukora n'icyo nakwita media tour agenda atanga ibiganiro uburyo ki akora ibyegeranyo ariko kuri Ismael Mwanafunzi biragoranye cyane benshi cyane bagenda basaba ibiganiro bya Ismael Mwanafunzi bitewe n'uburyo ki wamukunda umva ibitekerezo muvuga kumva ni ibintu by'umuntu uri macho cyane ariko kugira ngo ubone ishusho ya Ismael Mwanafunzi biragoranye cyane ku mbuga nkoranyambaga uyu mugabo ntiwamusangaho Ismael Mwanafunzi Facebook kubona ifoto ya Ismael Mwanafunzi ni ibintu ni nko kubona urushinge ni nko kubona urushinge mu byatsi byinshi cyane byuzuriranye ari rwo rwonyine urimo gutagitinga kuri Google ucyandikamo ijambo Ismael Mwanafunzi icyo ubona gusa ni ibyegeranyo yagiye akora biragoye cyane kubabona n'amakuru agenda amuvugaho amafoto amwe make muyahari nayo ngayo muri kuba ndi gustrolling imbere yanyu ya Ismael Mwanafunzi ni impamvu bwiteze umuntu atapfa kumenya ngo no kubera icyo akora amajwi atabasha kuba yagaragara mu mashusho uyu musore Ismael Mwanafunzi mu bisi yashize yabonye igihembo cy'umunyamakuru mwiza ukunzwe na rubanda uzi gusoma makuru uyu musore kugira ngo agihabwe barahamagaye watsindiye igihembo Ismael Mwanafunzi abura muri sare itangirwamo ibihembo benshi bari baza ati uyu musore kujya dukunda kuba yagaragara cyane imbere y'itangazamakuru nubwo na wari umunyamakuru ariko buriya ni umunyamakuru ukunzwe n'abantu kandi ufatwa nk'umuselebrity uyu musore ntago nzi niba napfa kuba navuga ubuhanga bwe ngo musoze gusa abamukurikira cyane muzu ubuhanga bwa Ismael Mwanafunzi uburyo ki ategura icyegeranyo n'umwe mu bahanga cyane n'umwe mu bantu bashobora kubwira ikintu kumva neza hari ukuntu wacyumvaga ariko utagisobanukirwaga neza akakigusobanura mu buryo bwe bwa gihanga uyu mugabo afata inkuru akayidivilopa akayivangamo n'ukwamamaza no gusetsa no gurwenya n'ibindi byo bitandukanye ukumva atwaye documentaire ye neza mu buryo ki bwa gihanga Ismael Mwanafunzi ku mwanya wa mbere mu bantu bihisha
abanyarwanda badakunda kwereka amashusho yabo abanyarwanda. Ku mwanya kabiri urasanga mugenzi we nawe ukora ibintu nk'ibyo ngibyo byo kuba yakwegeranya ibyegeranyo bamwita Alphonse Muhire Munana. Abenshi babona kuri YouTube bumva amajwi y'abantu ariko kugira ngo ubone ishusho ya Alphonse Muhire Munana biragoye cyane. Nanjye ubwanjye kugira ngo mbone ishusho ya Alphonse Muhire Munana byabanje kunwara umwanya cyane ariko ukora niyemeje kugeza ku badukurikiye iyi nkuru nk'iyingi yo kuba nashaka amashusho no kuyageza ku badukurikiye ku bantu bagenda batagaragara cyane mu mashuri ibyo bakora kuri uyu munsi. Nagerageje kuba nashaka ishusho ya Alphonse Muhire Munana. Uyu ni umusore uzwi cyane mu gukora ibyegeranyo nawe nka Ismael Mwanafunzi akaba n'umuhanga cyane mu byo akora. Dore ko yagiye aba umucifeza ku maradiyo agiye atandukanye yagiye akoraho ndetse akaba na program manager kuri televiziyo imwe ari gukoraho muri iminsi yano mu gihugu cy'u Rwanda. Abenshi bagiye bashima ubuhanga bwe mu buryo ki ategura ibyegeranyo bize no kuza gutuma amwe mu bigana amajwi mu gihugu cy'u Rwanda kwigana ijwi rya Alphonse Muhire Munana ari bimwe mu byibanze bakunda kuba bayendera. Gusa nawe mboga nkoranyambaga zakoresha bimwe kuri Facebook kugira ngo ubone ishusho ya Alphonse Muhire Munana na ni ikizamini nk'ibindi byose ndetse no kuri Google gushaka Alphonse Muhire Munana no kubona iyo foto nange nabonye bingoye cyane no kubona ibyegeranyo uyu mugabo akora. Undi noneho karundura cyane abenshi ufite smartphone azu uyu musore, ufite Instagram azu uyu musore. Abenshi nganira nabo ku ruhande bambwira ko bigorana cyane kuba yarara ubwe atumvishe mu matwi ye cyangwa se atarebye n'amaso ye post ya dekative 250. Uyu nguyu ni umusore waje muri showbiz nyarwanda aziza nkuzanye impindura matwara by'umwari ku buryo ki showbiz yakorwaga isa nkiri mu bwiru isa nkipfukirana byinshi ariko uyu we aza aje kumena hanze ngo byapfukiranwaga cyane. Benshi bakunze kumwita kwinjira mu buzima bwite bw'abastar cyangwa se abahanzi aratukwa cyane ariko ne ya giving up nkuko bimenyerewe hano mu gihugu cy'u Rwanda. Iyo ukoze ikintu ni ugenda gatoya ucika intege iteka n'iteka ugomba kumenya ko ugomba gusucceeding. Kuko udacika intege waje kuza gutuma uyu musore aremera cyane kuri YouTube. Atunga YouTube channel iremereye cyane navuga ngo yanatumye akurikirwa cyane n'abantu benshi bakurikira uyu musore The Cat Vivo 250 kuri ku rukuta rwa YouTube abasaga 1,500 by'aba subscribers babakeneye kuba bakwirebera aya makuru bitewe n'uburyo ki uyu musore yinjiye muri showbiz nyarwanda. Uyu musore yinjiye yita The Cat abenshi cyane mu bakora imyidagaduro by'umwihariko n'abayimenyere cyane arimo nkaba Lucky Man Nzeyimana ba David bayingana bakundaga gupostinga agapusi bavuga ati uyu musore ngi aranyemeza cyane. The Cat Vivo 250 ishusho ye itarajya hanze ngo imenyekane n'imyirondoro ye imenyekane. Yakoze ibintu byinshi bigiye bitandukanye akora impindura amatwara mu gihugu cy'u Rwanda ndetse ni n'umusore iyo gifuze kuba yakora video bisaba ko ashyira maske ku maso kugira ngo batabashe kuba babona ishusho ye. Ishusho ye bitewe navuga ngo n'umwihariko we runaka cyangwa se n'ubwirinzi bwe bwite bigatuma arambikaho iyo maske kugira ngo mu maso ye ntapfe kuba yagaragaramo neza cyane. Uyu musore akunda gupostinga ibigiye bitandukanye biragoye cyane kuko nakubwiye kuba umuntu yakwiriza umunsi muri bamwe bafite za Instagram atabashije kuba ya scrolling ngarebe ese The Cat ya postinze iki kuri uyu munsi. Uyu ni umwe mu basore banazamutse cyane by'umwihariko azamukiye ku ishingwa rya Miss Rwanda umwaka w'2019 by'umwihariko azamukiye ku bafana ba Josiane Mwiseneza. Niho yatangiye gukoresheza Instagram yewe cyane ni mu gihe cyaramenyereye kuri YouTube cyane kurenza ibindi byose maze ateza imbere Instagram yewe cyane suko umufollowinga dore karahava abanyarwanda n'abanyarwanda kazi hirya no hino bashaka uburyo ki bazajya bakurikira uyu musore The Cat Vivo 250 maze kugira n'abafollowers benshi n'uruhuri rw'abafollowers amaze kugira kuri Instagram bisobanuye ko afite abamukurikira banakunda n'ibyo akora dore ko hari na benshi nabo badakunda ibyo akora by'umwihariko bitewe na bamwe mu bo agenda kritikaho cyangwa se avugaho ibitajyanye cyangwa se ibitari byiza kuri bo bikaza kuza gutuma badacana uwakano uyu musore The Cat Vivo 250. Tujye nawe kugira ngo ubone ishusho yiwe ni nko kugutuma nko gushaka inyama y'ingurube mu kigo cyangwa se muri quartier y'abayisilamu biragoye cyane cyangwa se kuba wakwinjirana akabenzi ko musigiti ni nkako wabona ishusho ya The Cat Vivo 250. Ku mwanya
wakane woyeru wagatatu ku mwanya wa kane urasanga umugabo bita Murungi Sabin umunyengabe. Yuvuze Murungi Sabin benshi bumva Isimbi TV hari nabirengagiza ko uyu nguye n'umwe mu banyamakuru bakomeye cyane babayeho mu Rwanda yakorewe bitangazamakuru bikomeye mu gihugu cy'u Rwanda kurira nk'inyarwanda chief editor kurira kinyamakuru nk'igihe ari chief editor imyaka myinshi ugize ubwo afashe umwanzuro kuvuga tireka noneho nange ubwanjye nkore hano hitwa mu Isimbi. Yuvuze Sabin benshi bumva Isimbi amenyerewe cyane mu nkuru z'ubufasha bwo gufasha bababaye cyane cyane by'umwihariko guwe bitandukanye n'abakora cyane ama interview biganje kubaza kuba star kuba select n'ingi bitandukanye. Uyu Sabin we azwi cyane mu nkuru nk'izo ngizo zo gufasha abaturage. Gusa uyu Sabin akenshi uko akora interview ari inyuma ya kamera benshi mu bafana biwe bagiye basaba yuko yabiyereka Sabin. Turashaka kubona muri video ariko biragoranye cyane ko munyengabe Sabin yagaragara muri video y'ikiganiro arimo gukora. Gusa uyu nguyu we ahatarukaniye n'abandi imbuga nkoranyambaga ziwe araza updatinga by'umwihariko yaba Instagram arapostinga Murungi Sabin, yaba Facebook aba ari amafoto ye agiye atandukanye ya Murungi Sabin bitandukanye n'abandi. Nakubwiharuguru byakugora cyane ko wapfa kubona ishusho ye. Gusa nawe n'umwe mu bafite umwihariko kutiyereka ndetse no kwisha abanyarwanda cyangwa se abo akorera ku mpamvu bwite ngiye ubwanjye nazi cyangwa se nawe ubwawe utazi. Nakubwiye babiri bakora ibyegeranyo abari batatu na entertainer ndetse na Murungi Sabin we ufite umwihariko wo kuba yafasha abababaye anyuze kuri YouTube channel ya Isimbi TV zomenyereye mu gutambutsa amakuru y'umwihariko ajyanye ku bufasha bw'abaturage. Ngayo nguko abo ni bamwe muri batanu bisha cyane abanyarwanda bisha aho bakorera batapfa kugaragaza amasura yabo mu byo bakora ndetse banishyuzwa n'abanyarwanda. Guys, nago naryamye cyangwa se nidumbukije ngo nkore uru rutonde mfite ibyo nagendeye byinshi cyane by'umwihariko bitewe n'ibitekerezo nyina mbona hirya no hino kuba umuntu agusaba ngo watwiyeretse ariko akenshi umwe mu banyotewe cyane guhuza amaso nawe ni umusore ukora ibyegeranyo na wundi ni Ismael Mwanafunzi. Nawe wifuza guhura na Ismael Mwanafunzi maybe a task for last dushobora kugerageza ibishoboka byose tukera ko byibura twahuza amaso na Ismael Mwanafunzi tukamutunga kamera za DCTV Rwanda akemera kuganirira abanyarwanda by'umwihariko kubyo akora dore ko ari umwe mu bantu bakunzwe cyane n'abanyarwanda hano mu gihugu cy'u Rwanda. Iyi ni DCTV Rwanda mumaze kumenya ko tubagezaho amakuru atandukanye yaba imyidagaduro by'umwihariko ndetse n'ama top stories agiye atandukanye. Iyo uyu munsi yari abanyamakuru cyangwa se abakora mu bugabo itangazamakuru batajya apfa kugaragaza amasura yabo imbere yabo bakoreka ngo ushimire twabanye kuva nagira inkuru kugeza na isoza muri aka kanya. Ngusabe ukore subscribe, ukore like, share niba ari ngombwa utanga n'igitekerezo aho hasi gatoya. Iyi ni DCTV Rwanda, ciao.